wakerewe bose ari utubazo namanje gukemura hariya ducyo ariko n'utwanye indise mu nzira mbese ariko ntago ari cyane nawe nari bikomeza akazi. Birashembeje imbitine hano ko wabugabo uyu munsi ntabwo urarara mu rugo bana ndaruraramo ntabwo urarara mu rugo mugabo witonde no tutakujyana ku murenge wabwakazi wese ujyana ku ngenda kure ahubwo ni wenda jya bwakazi bwakazi sibiki utabranyenyesha garuka kumanyo nawe zitari ndi wahenewe nebera naruruka wekazi ndavuze ngo ndamenye iyo mitwe mwe amuri kujya haza kujya kubashora kugeza nambese agiye yibeshyire ngaho ngaho ubundi gihe bizakujyana n'umwiyi uzajyane yo gose ahantu mba nakuzanye ariko ubona ko ari ahantu hisanzuye ubona atari heza neza cyane niyo mpamvu uyu munsi ntabwo uraramo ndaruraramo ndabuze teri ntabwo mugabo we mugabo ndapfa uramenye nabuza boss ntago ari inzu mwana mwaje murisha uri sambu kwa nini mwagiye Polisi zana abantu hano ubona iriya misozi iriya yose nzayikwihera ariko sheri nawe urakabye iriya misozi yose ni iyawe iriya yose nzayiguha rwose ubu ni ikibazo ntabwo ubona ukuntu ari heza ahantu ni sawa cyane cyane ngenda nakuzanye ahantu hasobanutse cyane
ngira ngo urahabona ariko buriya ntugire ngo ni ukwana mwishyamba nyine buriya mu kanya ndatumiza n'icyo kunywa gusa ntugire ikibazo. Icyo kunywa se kiraturuka he? Hano buriya n'ubona ari agashyamba, ahangaha harimo amazu, tuvune, amahoteli, byose birimo. Ahangaha mu kanya turabona icyo kunywa n'icyo kurya byose urabibona. Iki rwose weya rwose mbabarira rwose njyewe rero ndi umushumba rwose ngiye mbabarira rwose niragira inka za bose. Nanjye ndi kubona ariwe. Gusa ni umuntu tujye kureba. Sumuntu n'umuzi. We. N'umurambo mwana, ufite n'umurambo. N'umurambo ko? Ubu se yishwe ni. Ariko nze duhamagare polisi aha. Ubwo kaduhamagaye polisi ndi kuba ubuse n'ibiki byamujombaguye kuri iyi. Simbizi nanjye ubwo ngo reka nze mpamagare polisi ndebe ko bari icyo badufasha. Reka mbaze bahamagaye igihe bazi n'iki twabona icyo badufasha. Rwose tubabarire rwose ntabwo tuzongera kugaruka hano hantu. Tubabarire rwose tugenda. Tubabarire tugenda ariko. Watubabarire tugenda. Tubabarire tugenda. None tukungu ujyanye. Azi Rwanda bari ukamugana we. Umuzehe ujyanye wowe. Reka muri gutera induru ku murenge mfitiye ikibazo. umva njye ikibazo mfite uyu mugabo ntago ajya haha. Nahaha. Uhaha hehe. Ahubwo njye ntabwo uramenye baho kurazamo. Itonde. Umugabo nabo yajyanye n'ubusazi. Uhaha hehe. Kwa mugabo ufite ubwonko butekereza. Muri iki gihe hari umuntu ugikubita umugore. Noneho cyongeyeho kaza kumukubitira imbere y'ubuyobozi n'asoni. Ubugira ubwenge wowe. Bwana abayobozi murebye nyine mwambabarira nyine ikibazo cyacu tukagikemura mu mahoro nta kibazo. Baza ufite ikibazo ubundi. Ikibazo rero ni njyewe nizira ku kabari ninywera icupa najya mu rugo umugore akaza kuza mu gihe ngo mba nasi kandi amafaranga yanjye se sha banagiye gutimbira toilette z'abaturage kugira ngo n'amafaranga yo kunywera. Wa mugore ufite ikibazo. Ngiye rwose ikibazo mfite nuko atamahira akabunyiriza akanabundaza ahubwo akaza yasinze akanahubika. Ibyo byabazo mufite byonyine. Nibyo ngibyo. Nta kintu. Nibyo ariko ikirivuze ngo ngiye ndamutera ntabwo nkubita aho ngaho yaba babeshye rwose arambonye. Wowe ushaka no kumukubitira hano nkajya no kwa muganga. Ibibazo mufite byonyine. Nibyo rwose. Undi mugabo witwa nde? Nitwa Jackson. Irindi ntabwo ndabati. Yose neze. Kuko ntwe nabatizwa.
Madamu wowe witwa nde? Nanjye banyita Parada. Parada. Irindi? Nanjye nta nari n'abatize. Ajya mukomoka hehe? nyine nk'ibisanzwe igihugu ni farizo, umudugudu n'umurenge n'akagari n'umutima komeditivu. Umudugudu wanyu ninde? Bamwita Kayibanda. Kayibanda. Bivuze rero ngiye kubohereza kuri mudugudu wanyu nawe akemura ikibazo cyanyu. Iki kibazo ntabwo gikaze kugira cyaza kigakemurwa no ku murenge. Mbabarira ko mbabarira njye nawe mbabarira njye kuko natanawe njyanye mbabarira. Ako reka njye gutanga ikirego ku murenge, ndabona ari byo bisigaye. Ugiye kweza aderesi umudugudu yanyu nuko ikibazo cyanyu cyakemurwa mu mudugudu. Nta kibazo. Mutahe rero ntabwo cyari ikibazo cyane ntabwo gikaze cyane. Sawa. Kandi mwese mugire muragwana.